Ikaze ku Rugwiro Online TV, ndagushimiye wowe wamaze kuhagera ukaba warakoze subscribe. Guha ikaze kandi n'ubundi kuri Kiberenka TV. Aha turi ni ku mupaka munini uhuza u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo uzwi nka Grande Barriere cyangwa se La Corniche. Aha twaje kwakira abanyarwanda bagera kuri 277 baturutse muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo batahutse baje mu Rwanda rwabo. Aba n'ubundi nkuko bikomeje kugaragara biganjemo abagore ndetse n'abana, umubare w'abagabo uracyari hasi. Tugiye kuganira nabo batubwire uko bari babayeho muri ari amashyamba no mu bice bitandukanye bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo babagamo, ndetse n'impamvu bahisemo gutaha. Hari abavukiyeyo, hari n'abagiye ari bakuru. Abo bose tugiye kuganira batubwire yawe mutima zabo bitwa nde? Sifa Odeta. Inde? Sifa Odeta. Odeta Sifa. Odeta Sifa uri umunyarwanda utahutse uvuye muri Kongo. Ufite imyaka ingahe? Imyaka 31. 31. Bivuze ngo wavutse mu gihe Jenoside yakorewe Abatutsi yabaga. Wavukiye mu Rwanda cyangwa wavukiye? Navukiye mu Twirusi. Mama yirutse afite imitwaro ambyaririye sasa yageze. Ukuvuga mama wawe yahunza gutwita. Sifa, ugeze mu Rwanda utaruhaza uhabonye ute? Yo mbabonye neza ndo twavuye mu rugo tuzi mbese ko turapfa kwinjira no kwigendera. None baratukarigishije mbega none bishimo byatwisheho. Sifa, bakubwira ko ababyeyi bawe bavukaga hehe? Ababyeyi bawe bavukaga hehe aho bakubwira? Muri Gisenyi Rwerere Busumba Kabagoyi niho mu rugo mbese. Hari abandi bantu bo mufitanye isano bari hano mu Rwanda uje usanga? Barahari umuryango wose niho guri, nase w'abana bana niho bari. Kubera yahuye n'impanuka baramupakiza, n'abanyarwanda basanze ari umuhinzi no kwishaka imibereho mwe. Hanyuma papa wabo yaje ryariwe? Ese wabana kuva bamupakiza ndari twamubona. Nuwe mu mwaka, hari mu mwaka. Bamupakije mu mwaka. Bari kufata ko make bari mu kuferefe. Niho bari bamufashe. Ariko akigeri yaratashe. None se kuki we watinze utahisuze ukurikiye umugabo wawe? Mbega nukubura nukutinya mbese mundu yanyura mu zihe nzira mbese ubwo nukuva nukwitanga tukavangureka tushobora tuyigendera abazarendo mbega bari batwisha urupfu rubi. Mbega ndakindu cyo mundu yabikaga ndaki mbega abazarendo bari batwisha. Abazarendo mwari mubanye nabi? Mbega tunasohora sinzira manzongera gusubira no muri Kongo. Wasohoye ubu byarangiye wageze mu Rwanda? Napima kuzasubira kubera aho mvuye mbega kurara ubusa abana ukabyara abana babiri ariko noneho umutekano ukagubura. Muzarendo yatambuka kakere mbese akaba nk'umuntu wenda kukuca ukaba nk'umuntu wamutumye mu kisirikare wo kumuhemba. Nibyo bitumije tunaza tushane cyane. Wavukiye mu ihe nkambi muri Kongo? Y'Ikibumba. Kibumba? Kibumba wahaye igihe kingana iki ubuzima bwawe? Indambara yaratujije mama niko yambwiraga ko nje we yambyariye mu ngambi ariko niko yambwiraga ngo maki indambara yaratujije bakomeje kumugunga tuvayo tuja kumuza sasa. Mama naho niho yapfiriye. Yapfiriye hakurya muri Kongo nawe? Yapfiriye muri Kongo? Bose ababyeyi banje bapfiriye muri Kongo. Hanyuma uriyumva ute nyuma yo kugera mu Rwanda mu gihugu cyawe utaruzi? Nukuvuga tuko nukujana bano bana nanje ngajana umuryango w'umugabo niyo guri n'umuryango wacu bose ndo baba barapfiriye rimwe. Kandi tukaba tunari kukura amakuru ku bamwe banahari. Ndakibazo gerageza wongerejwe amakuru yawe. Amazina yawe niba umutekano turagubona cyangwa tusinzira. Jane, uri kwiyumva ute nyuma yo kugera mu Rwanda cya gihugu cyawe wajyaga wumva bavuga utaragikanda n'irindi? Ni ukuvuga ngo wowe wavuye mu Rwanda uri mushira mu kintu cyo kututimisha ndetse mubana muzagera yute. Ubuzima bwari aho muri Kongo bwari bumeze ubuzima nyuma yo gukandagira kuri ubutaka se bwari ubwo gupfundikanya ntabwo muryamaga mugasinzira? Nabonye neza abari kuza bakatubwira twaryamaga neza. Ni heza. Ibindi byabaga bimeze bite umuntu utaruhari? Mwana mutoya ndo yakumva urusaje. Byabaga bimeze bite utaryamaga neza? Kweli twabona nibyo abasirikare bamukenga batukoreye.
jewe nabaye no kubashimira ngo bari ni kudufeshe yacu narababwiye akazi ko mukoze ku ngambo y'abajura murakoze ariko natwe turasubira iwacu tuje kubera mu twasaruye abantu bakaza kutwiba yo kwirirwa ugende katoya telefone bakayijana urusasu rwa buri munsi ukagira ngo bari mu ndambara ibyo tunaniwe tubone ino ndarusasu rugagaye ugihunga wahingukiye hehe wagiye muri Rwanda basigaye hafi nabo turaje kubashikira ahubwo abo turaje kubashikira wamazemo igihe kingana iki murabasaba iki bashobora kuzumva ubutumwa bwawe kubabwira ko ndukuna turiho nukuvuga ngo wayishenye wowe warahavuye n'umutekano kuriya mukasinzira ukasiga n'imoto washakanye n'umukongomani nta kibazo cyaba kihari nukubabwira n'ibintu byinshi we wasigaye iwabo wowe uratashye amaze imyaka napfuye pole sana hanyuma ubutashye ugiye hehe ngiye aho twari dutuye ibicumbi Kigali ngari muri bicumbi okay Kigali ngari ntikibaho ariko ubwo bazakubwira ko basigaye hitwara abantu se nibura baho mu kivugana bakubwira amakuru yuko hameze inkuru numvishe ko papa yapfuye ariko mfite umusaza wanjye mwajyaga muvugana se hari igihe tuweze kuvuganira ku ma WhatsApp none se mama wahungiye muri Kongo ku kibo tinze gutaha imyaka 31 igashira no kubera iki kubera imbere baje baratubwira impuha ngo nta hari haba neza aho hamaje kubera neza mw'imyaka mike ntutwegeye turumva ngo buno ni heza basi ubwo ndebye n'umugabo wanjye amaze gupfa mfashe umugambi wo kwitahira utahanye abana bangahe ntanye abana 2 uratubwiye uti vuba nibwo tumenye ko habaye neza ayo makuru yo mwayakuye he ko mu Rwanda habaye neza makuru si basi inkuru ntazubura kibara twaje turabyumva iriya turabyumvaga cyane ukuntu bavuga ngo u Rwanda buno ni rwiza cyane yego rero tukareba kuba turi gutesekera muri Kongo y'abandi atari ni yacu twisemo kugenda hanyuma wowe wavuye mu Rwanda uri mukuru z'ubwenge wongeye kuhagaruka n'ubundi uri mukuru wahabonye ute ese ko hasize hari itandukaniro wabonye ukurikije aho urubu ubonye ndikubura niba nanyura ahubwo ndikore umuntu no kuyoba yayoba ubwo turi kugera ku mipaka tukabura niba tugeze hebwo tukabaza umupaka gurihe turi kureba harahindutse cyane hanyuma nubwo utashye hari abasigaye nubuhe butumwa bagenera wowe no bifuriza gutaha da nabo bakaza kwirebera ko hari heza kabisa Bibwira amazina yawe witwa nde Muragijimana Omar ufite imyaka ingahe Omar 43 nukuvuga ngo wavuye mu Rwanda uri hafi mu myaka 20 navuye mu Rwanda mfite 13 maka nibiri gushira ni 3 yego nibyo uvuye mu Rwanda wahitiye hehe ugeze muri Kongo nahitiye mu nkambi y'Mugunga okay wamaze igihe kingana iki ubuzima bwabo bwari bumeze bute mu nkambi y'Mugunga amaze imyaka 2 umwaka ujya gufata wa gatatu bamwe barataha genda sigara kuki wasigaye se wowe nasigaye kubera impamvu ababyeyi banjye barapfuye 2 sigana n'umuvandimwe wanjye mukuru wanjye sigana nawe nyuma mukuru wanjye aza kwinjira mu bintu by'ibisirikare bya bindi bya hano hirya byitwa ngo iki ko hari ya FPR yego aza kuzaraswa nyuma yaho ndavuga ati SK nabanaga na FPR ababyeyi barapfuye ngumana na FPR ntari umusirikare nzabana nawe ntari umusirikare abatapana kubapfuye ntabwo ndagiriye ntamenyereye neza mu Rwanda iwacu reka mbe ndi gushakisha amayisha ya hano nyuma ninza kubona umwangaza neza wo gutaha mu rugo nzataha bikwiriye ntahe ku mustari nibwo ngeze igihe mbonye umwangaza wo gutaha mu rugo ndavuze ati reka ni mu nzira nziza ngere mu rugo mbona ibyangombwa bikwiriye make ngira ubwisanzure ndavuze ati reka nyure mu nzira nziza ndatashye ubu ngubu ugiye mu rugo mu myaka yawe 12 wavuye mu Rwanda hari uko warusize
ubu wageze mu Rwanda n'ubundi wagarutse wasanze u Rwanda rumeze rute uko urubona? nasanze u Rwanda ni amahoro sana nk'ahandi ndikumva ishanjema yo kuva muri Kongo no kujya mu Rwanda ndikumva make birahindutse mu mubiri wanjye nicyo cyiza nshimiye sindatambuka cyane ngo ndebe nimba ndi kugenda gutya ndabona na ishanjema yindi muvo muri bye. Hanyuma wakoraga ikireya wowe? Nari mekanisiye. None kubera icyo wari waratize gutaha? Utinda gutaha nuko nabuze abavandimwe banyura utugende iwacu mu Rwanda batubyaye. None ndatinda ariko mu minsi yashize njya mbona abantu bari gutaba bakambwira ati ko hari danje ari heza watashe. Kandi ndavuga ati reka nawe mu nzira nziza. Ariko na ya FDLR watubwiye mukuru wawe yagiyemo nayo ngo yababuzaga gutaha babwira ko bahita babica. Iyo ntabwo yigeze tubuza gutaha nuvuga ngo mukuru wanjye niba ari FDLR mu shamba ariko twabanaga mu karite runaka ariko ajya mu bye cye nkaguma ngo ndareba pana ntazagendera mu Kigali ntazi ahubwo reka ngende kubatakiriho. Hanyuma noneho tubwira muri rusange ubuzima bwo muri Kongo baho mwabaga bwari bumeze gute? Gabayo gute? Ubuzima bwo muri Kongo no gushakisha udashakisha ntago wabaho. Baka no gushakisha kugira ngo ubone niba buracya kabiri. Wewe wari umukanishi wiki? Wa moto. Hanyuma uratashye hari abandi basigaye wenda bo batarumva biteguye gutaha. Nkawe wageze mu Rwanda n'iki wababwira n'iki kikuri ku mutima wababwira kugira ngo wenda nabo ejo cyangwa ejo bundi bazatahe? Icyo nabashishikariza gutaha urwababyaye bakava mu gihirahiro mu byo barimo bakaza mu rwababyaye ni umutekano nta n'ikibazo kiriho. Ese wahunze ukomoka he ubutashyuje? Naje nje mu Ruhengeri. Hahoze hitwa mu Ruhengeri hitwa i Musanze. Yego. Hari abandi bavandimwe se ufiteyo ugiye usanga? Ndabafite. Mwajyaga muvugana? Bo ntago twajya tuvugana ariko ngiye nk'umuntu wahunze mfite imyaka 12 ishira 13 ntago nyubaho ngiye. Ubu mu rugo wizeye kuri buhamenye? Ndahamenya. Yesana. Eske mu myaka 13 nyubeye mu rugo? Yaragoye kuri buhamenye. Harahindutse. Ariko segiteri serire komine muraho neza turabishimiye kandi namwe twizeye ko mwishimiye kuba mukandagiye ku butaka bw'u Rwanda rwababyaye. Murabyishimiye? Mufite amatsiko? Ni iki mwifuza kumenya? Ni iki mufite w'amatsiko? Iwanyu ni hehe? Mu Rugerero hano haruguru. Uherukayo ryari? 94. Nuhagera ntabwo urahamenya. Ushaka umuntu ukuyobora. Okay. Ndagira ngo mu izina ry'ubuyobozi ngewe nitwa Mulindwa Prosper. Bamwe muri mwe mwagiye kera hatarabaho uturere hari za komine. Ariko uyu munsi tugira uturere cyangwa district. Ngewe nyobora akarere kitwa Rubavu ariko murimo ubu ngubu. Na Rugerero ni mwiri na akarere rero karimo umujyi wose wa Gisenyi uko wagiye waguka no mu Rugerero uvuga habaye mu mujyi ariko n'utundi turere tw'u Rwanda kose dufite abayobozi b'uturere bitwa ba meya. Munsi y'akarere hari imirenge cyangwa secteur. Munsi y'umurenge hari akagari cyangwa serire. Munsi y'akagari hari umudugudu cyangwa village. Aho hose rero muzasanga y'abayobozi babaha service nziza bakemura ibibazo byanyu, babaha amakuru, babigisha, babaha amahugurwa, babafasha kwiteza imbere
mubigizemo uruhare. Rero narinje kubakira kugira mbabwire ngo ubuyobozi tumaze imyaka yose tuzi ko hari abaturage bacu, hari imbaraga zacu ziri hanze y'u Rwanda, tubizi ko mubayeho mu buzima butari bwiza, kandi hano turi gukora byinshi ku Banyarwanda, Abanyarwanda bagenda batera imbere tubabona, ariko tukaba tuzi ko hari Abanyarwanda bari gukererwa, bari abana bari kubura uko biga amashuri yabo, abagore bari gutotezwa, bari guhohoterwa, abagabo bari gukoresha, bari gupfusha imbaraga zabo ubusa. None tugize amahirwe turababonye. Muze rero dukore twubaka u Rwanda, kandi kubaka u Rwanda bisobanuye kwiyubaka mwebwe ubwanyu. U Rwanda rugizwe n'abaturage. Iyo abaturage batera imbere, n'u Rwanda ruba rutera imbere. Ni mwebwe rero tuba tuvuga. Muze mwiteguye gukora, mwiteguye ko buri wese agomba gukira, buri wese yiha intego, avuga ati ubu bukene ndimo, natewe no kuba mu mashyamba, kuba hanze y'igihugu cyanjye, ngomba kumara nibura imyaka 2 narabuvuyemo. Murabyemera? Murabyifuza? Rero byose birahari mu Rwanda. Hari politike nziza itavangura. Itavangura. Icyo si ikintu gikomeye. Politike yaciye ubuhunzi, ishaka umunyarwanda wese kubaho neza uko yifuza, yubahiriza amategeko, kandi n'abandi bakubahiriza amategeko kuri we, bakamuha ibyo bamugomba, akagira uburenganzira bwe. Ibyo bintu ntabwo mwasize bihari, ntabyo mwasize. Mwagiye muhunze, n'ubu bababeshyaga mugakomeza kwitwa impunzi, ariko mu Rwanda nta mpamvu uzabona yatuma hongera kuba impunzi. Muje rero mu gihugu cy'Abanyarwanda batojwe. Abanyarwanda baratojwe, batozwa indangagaciro, batozwa gukundana, kubana hagati yabo neza, no kubaha amategeko. Nicyo murasanga aho mugiye hose. Murasanga wa muco wo kudahana waracitse. Murabyibuka ko umuntu yakoraga amakosa ntibamuhane. Ari niyo mpamvu abantu batumye abandi bava mu gihugu, ntihagire n'ubibabaza. Uyu munsi u Rwanda iyo ukoshereje undi urabibazwa, urabanza ukagirwa inama, wananirana ukabibazwa n'ubutabera, inzego zubatse neza. Rero mwumve ko mugeze mu gihugu, muryame musinzire, mupange gahunda z'igihe kirekire, abana banyu mubafashe kwiteza imbere hakiri kare, kubera kujya mu ishuri, uburere bwiza, isuku n'ibindi byose. Mu buzima nta kintu cyiza nko kumenya guhitamo. Guhitamo nicyo kigize ubuzima bw'umuntu. Namwe rero mwahisemo neza, nicyo kintu numvaga ndi bubashimire. Ha ikiganza mugenzi wawe mubwira uti wahisemo neza. Wahisemo neza. Wahisemo neza kuko wahisemo imiyoborere myiza. Wahisemo neza kuko wahisemo uburenganzira bwawe busesuye. Wahisemo neza kuko wahisemo iterambere. Wahisemo neza kuko wahisemo umutekano. Wahisemo neza kuko wahisemo kujyana umwana wawe mu gihugu, abana biga bagasanga amafunguro ku ishuri, bakiga imyaka 12 nta minervari bishyuzwa. Mwari mubizi? Niko bimeze. Nta hantu na hamwe utazasanga ishuri ushobora kujyaho ugenda n'amaguru, kandi ukagaruka mu rugo udakoresheje
igihe kigera ku isaha, nta na hamwe. Mbese muzi muri Bibiliya ahantu bavuga ngo hahirwa? Bibiliya mwarayisomye? Hahirwa bande? Reka tuve muri Bibiliya tuze mu Rwanda. Hahirwa umugore uba mu Rwanda. Kongera gukubitirwa ubusa n'umugabo birarangiye. Mwari mubizi? Hahirwa umwana uvukira mu Rwanda agakurira mu Rwanda, kuko asanga inzira zose ziharuye. Hahirwa umugabo uba mu Rwanda. Hahirwa umuntu watashye akava mu ishyamba akaza mu Rwanda, kuko ibibi byose ubisize hakurya. Ubyishimire rero, urahirwa wowe wafashe iki cyemezo. Namwe rero mbasabe kuba ugize amahirwe ukava muri iriya curaburindi, ukava mu bantu bari barakwigaruriye, barakugize ingwate, barakugize igikoresho, ukaba ukandagiye ku butaka bw'u Rwanda. Reka ngusabe ngo ubyifurize abandi basigayeyo. Buri wese ntazi umuntu wasigayeyo. Ndagira ngo ngusabe ibi byiza ugiye kubona, watangiye kubona, uharanire ko nawe uwo uzi nawe aza mukabisangira. Nibyo byiza. Hari uburyo bwinshi bwo kubikora, ikoranabuhanga rirahari. Umwoherereza amafoto, umuhamagare, niba hari uwo wamutumaho uba muri Kongo umumutumeho, mubwire uti nyamara nawe hitamo neza, ngwino. Ubu rero murasanga inzego za leta zibiteguye, zahageze. Nanjye ndi umukozi wa leta. Nuriya mugabo umaze kubakira bwa mbere ni umukozi wa Minisiteri y'ibikorwa by'ubutabazi. Ariko aho muranyura hose murajya muhasanga leta, murasanga polisi ishinzwe umutekano wanyu, murasanga abaturage ubwabo barakoze amakoperative meza, bahinga, borora, babakiza ibyo kurya. Murasanga ikigo cy'igihugu gishinzwe indangamuntu aho mugiye kujya hitwa Kijote cyabiteguye. Abantu mudafite indangamuntu babafashe, babakoreye indangamuntu, noneho mubona ikimenyetso ntakuka cy'uko muri Abanyarwanda buzuye neza nubwo musanzwe muri bo. Indangamuntu rero niyo igufasha kugera kuri serivisi zose, niyo igufasha kubona mituweli yo kwivurizaho umwaka wose, niyo igufasha kujya muri Ejo Heza ukazigamira amasaziro yawe, ukazasaza uhembwa buri kwezi, niyo igufasha kubona n'ibindi byangombwa byose uzajya ukenera mu buzima bwawe. Indangamuntu urayisanga aho mugiye, murasanga ikigo kiyibakorera. Bazabaha n'amafaranga aringaniye yo kubafasha kuzajya mu buzima busanzwe, kwinjira mu mirenge, mugereyo mumenye icyo mwatangiriraho, hanyuma ubundi mwiteze imbere. Kubera ko mumaze iminsi mubayeho nabi, umuntu wabayeho nabi biramworohera gutera imbere vuba cyane. Murabizi? Buriya dukeya uzabona uzadukoreshe neza, ntuzabe indangare, ntuzabe indangare. Niyo mpamvu ya myaka nababwiye igomba kuzarangira mwararenze umurongo w'ubukene. Abenshi muri mwe muzaba mwaraguze imodoka, bamwe muri mwe muzaba mvuze imodoka araseka. Buretse ugenda ureba imodoka ziri mu Rwanda zitera ambuteyaje abantu bakabura aho banyura. Namwe rero muzazigura. Mwebwe icyo mbasaba ni ukugira discipline, ikinyabupfura, kubaha amategeko, kubahana hagati yanyu, kwitandukanya n'ikibi. Kandi wabona hari ibyo ufiteho ikibazo ukabwira ubuyobozi. Ubuyobozi uzabwizera aho buva bukagera. Uzabwire umuyobozi w'umudugudu uti hari icyo ntasobanukiwe neza, nsobanurira. Natagusobanurira uw'akagari azagusobanurira. Ku murenge, ku karere, twese turahari. Hari inama tubatumiramo buri gihe kuwa kabiri saa 8 mu kagari kanyu uzaba utuyemo.
uzajya uzitabira ugezweho gahunda za leta, ubaze ibibazo bagusubize, cyaba ikibazo cy'akarengane, cyaba ikibazo cy'iterambere, icyo cyose umuyobozi azaguha amakuru. Muri aka kanya rero ntago nababwira gahunda yose ya leta kuko muzakomeza kuzihabwa. Mwebwe icyo mbasaba ni ukwifatanya n'abandi, ni ukwitabira ibikorwa, ni ukwitabira gahunda za leta, inama, mukagenda kandi mwisanzuye, mwiteguye gutanga umusanzu wanyu. Ikaze rero, murakaza neza mu rwababyaye. Murakoze. Reka ngushimire wowe dukomeje kubana umunsi ku munsi ku Rugwiro Online TV ndetse na Kiberinka TV. Nkuko nari nabikubwiye, aha turi ni muri Grande Barriere cyangwa se mu mupaka munini uhuza u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aha hamaze gutahukira impunzi z'Abanyarwanda zari zarahungiye mu mashyamba ya Kongo mu bice bitandukanye, zisaga 270 zitahutse zije mu Rwanda nyuma yuko zumvise ko mu Rwanda ari amahoro. Abo twaganiriye mwumvise ko batubwira ko hari abagiye ari bakuru, abandi bavukirayo, ndetse hari n'abashakanye n'abakongomani. Rero ubu bavanywe hano berekejwe mu nkambi y'agateganyo ya Kijote iri mu karere ka Nyabihu, aho bagiye gufashirizwa kwinjizwa mu buzima busanzwe, batozwa gahunda zitandukanye igihugu cyashyizeho kugira ngo Abanyarwanda barusheho kubaho neza. Bose uko babyumvaga bagaragazaga ko bishimiye kuba bagarutse mu gihugu cyabo. Bamwe ntibari banahazi, abandi baracyazi ya mazina basizeho ariko yagiye ahinduka, ariko twizera ko bazafashwa n'ubuyobozi bakamenya iwabo. Ndagushimiye rero njye na Samuel Wisenga hano ku mupaka munini uhuza u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Komeza kubana natwe kuri Kiberinka TV ndetse n'Urugwiro Online TV. Niba utarakora subscribe kandi kandaho kuri ako kazogera. Nyagasana kurinde kandi uhirwe mu byurimo byose.